hari umusore yitwa Tsabimana Eric dokiteri Tsabi Tsabi afite gahunda afite mu kwa 10 mu gitaramo one man show agomba kuzakora yishye Tsabi comedy show igitaramo kizaba gifite kizakurikirwa na show zakorera mu ntara tour amaze imyaka ingahe muri industry itarenze ibiri cyangwa itatu urwego amaze kugeraho afite so yafunguye Musanze n'umuntu ukubwira ngo niba bashobora amahirwe ataboneka nzabyisimamira mbyikorere twari tuvuga ngo abahanzi batunze agatubutse aho ndavuga ngo abahanzi ngo n'abakinnyi inde ndabivuze wowe ndo tubwira ngo abahanzi bacu ngo barakinnyi ese akora icyo wayobozi inde wowe bivuze akora iki bitubwire ariko venke kugira dufashe abantu kuki soda ari naje gutanga itekereza ngo ngiye nitwa runaka nkora iki none ntanze igitekerezo ishingiye kuri ibi kuko ibivuze ngo abahanzi n'abakene none se mani mariteje wenda arajya kuri mu muri amerika agaruke akora muto foundation yatewe n'abahanzi Tsabi Tsabi nta myaka irenga itatu amaze mu industry n'ubundi arashingira tugiye gutegura icyarabo cyanjye kandi abaturage ngo niba tutaboneka nzabyikorera kimisoro mu myaka ingahe bimfuye siguma mu rugo turimo kumyabiri yego numuhanzi wajyano ku hose kwisa shaka afite imodoka nziza yaratuje ejo ni ni Canada cyo kizigenza si imyaka 3 siguma mu rugo so ari kuvuga ashingiye kuki niko bibona hoye ntabwo twiri mu isura da bana kuko bona bavuga ko kwishira ni ifatika bitse ko ibyo ni imenyesha ni kuri blog no radio ni blog eh urumva ni sawe tukatuvuze reka reka nawe twumve twumve imishinga afite azadukorera muri bumera z'umwe kabyanze yo kunzi gomba kuzakora dore ko amazi no gutekereza ahantu yazabera cyangwa se iyi show yishin Tsabi comedy show izabera byumva hangana handi wakora breaking news nk'izi ngizi kuri ISIBO your best radio station kuvuga ngo biri muri progress mu kwa 10 nyine bitegamijwe n'icyo kuri cyanjye ku giti cyanjye none icyo kintu cyaje cyaje gute kwa rusa mu kwa na kiramani cyangwa abandi mwakorana ga muri itera mu bitandukanye ubundi tuzakorana akubwo ndiye ndi bihagarariye nyine ni byanze tu twavuga ko ari wa man show ya Dr. Tsabi ubundi ukuntu kimeze ni ukuvuga ngo ni performance ariko yateguwe nanjye nyine show ari njye wayiteguye ariko guperforma nabyo ni ibisanzwe nyine ni ukuvuga ngo ndi guteganya kuzafata Kacyigali muri Kacyigali namaze kubukinga se oya ariko nshaka kugira ngo mbikurikirane muri iyi minsi mfuza kabisa mbikoreho ari nabwo nahitama mbitangaza birofishe nabanje kubona gukorera bivuze ko yamutse bikunze cyaba ari ikintu cyajya kihoraho buri mwaka cyangwa wenda utabitekerezaho nyuma nshaka ubundi guhera hano i Kigali ubundi nkahita ntangira kuzenguruka u Rwanda rwose mu turere twose dushoboka ariko nemerewe hano i Kigali ngo yaba ari tu wagiye kuba ubwo mwaka utaha ya Dr. Tsabi cyangwa izo bitwa indi zipfa ni Tsabi comedy show ubu ni niko show yitwa cyane abatewe ko ngasi bihagaze bite cyane ntabwo urabashaka ni ukuvuga ngo ntabwo nari nabashaka ariko nta kibazo na kimwe mfite ku buryo navuga ngo abakera nimba ntibataboneka ntabwo nzakora nibaboneka bizaba ari byiza ariko n'ibindi byo gukora byo ngomba gukora mu minsi zafunguye iriya store yawe iyo yagaze bitugiye kwigira mu mideli cyangwa nta kandi ko ku ruhande wishakiye ubwo mu mideli ubwo sinarangije kwinjiramo sinarangije kwinjiramo ubwo abantu batuye i Musanze bagiye bajya guhahira muri Tsabi Comedy Show i Musanze nyuma y'imyigire y'ubwiza njya kuri karere ariyo ko kwiyubakisha ariko ni i Kigali aho ufite ikintu wakora ibyo mu bintu tuba twatositinze nabyo turabikoreza kuko ufite ubushobozi bwo kohereza ibintu mu Rwanda hose tu none ibi bintu ko byaba bihenze ubushobozi bwavuye muri sinema gusa nawe ubwira kandi ushaje mu buzima nyine hari umuntu ushobora kutabyizera avuga ati aha Tsabi yagurishije imirimo ntadushoke aba atari kwikusanya umuntu akirundanya ukareba ko twagwira nawe ukakora agakorwa nyine ko kugira ngo dukomeze kugwira
siduka gusa n'ibindi n'ibindi biracyaza n'ibindi biracyaza ibindi se ni nk'ibiki ibindi bintu bitandukanye bitari iduka gusa mba numva niba gukora bizinesi mba numva ntakora bizinesi neto akora bizinesi nyinshi mu gihe bishoboka muri 2023 na gatatu abusinga uno mwaka 2024 ntaga imyaka yari yashira ari mu kariye abusinga twavuga imyaka ibiri mbere ye hari mitsutsu yego sibyo ubu hari Tsabi na bijyo bije bari kumwe na we na bijyo bije bari kumwe ubu ni imyaka ingahe reka tuvuge ibiri cyangwa se umwe ngi reka tuvuge ibiri reka tuvuge ibiri kandi tuziranye tuziranye kera tuziranye kera ndavuga kariyeri yo break ifu kuba yaramamaye ni umwe n'igice cyangwa se tuvuge ibiri 2023 agiye gutegura one man show nkubwire ko dufite abahanzi bari mu binyacumi bibiri badashobora gutegura mu cyabo batakigondera kan Kigali dufite dufite dufate abaraperi babiri bameze neza badashobora gufata kan Kigali ngo bakore mu gitaramo ibyo abaraperi bashobora kutubabaza dufate ntabwo mbababaza ndakubwira nkoresheje nyine fact si byo ubwo abahanzi b'irusange cyangwa nta rusange hano turi tubaka kugira ngo imyaka 2023 tutagihari abantu bakore ikintu umwaka umwe abusinga kuri inzu kuri imodoka nyina b'umuntu kariyeri itunze urwanda rwa sinema ni zimwe mu nganda zihagaze neza n'imideri cyane kurusha umuziki cyane ariko ntabwo abantu babizi kuko aka kanya Tsabi ni umwe mu bakinnyi ba sinema bameze neza bafite kariyeri nyine shining mu mideri nakubwira ngo turaza kubijyaho n'ujya kuri ba Christine Munezero aka kanya dufite abakobwa n'abahungu n'abasore bagenda bagakora na n'ibigo za Dior za Versace za Gucci za Fendi bya bigo biri mu bya mbere mu Rwanda ku isi ni isi ku buryo bamurika imideri bariya na ba Kanye West bano bahanzi bikomeza ku isi bahari ari abafana bitabiriye bari muri vacances bafana Williams ari aba designers nabo bari batambuka kuri red carpet imwe na ba Christine Munezero na ba Isheja Moria ni abanyarwanda kazi imyaka 2022 ni uruganda rw'imideri aka kanya dufite abanyarwanda dufite Moses agiye gukora in France muri France in France ni afite mu France nta myaka icumi afite muri kariyeri ntaje sibyo ntagira agira afite ikigo cyo rwa muri miliyari imyambaro iri kwambarwa n'abantu ku isi hose twabonye yambarwa n'abakomeye bivuga ngo sinema n'uruganda rw'imideri ni zimwe muri sekiteri zamaze kuzamuka ariko ntabwo itangazamakuru ry'u Rwanda ribahereza attention bakabayeho kuko ku kimwe nari ndi muri the stage fashion showcase ya Mucyo Sandrine venke twari duhari turi abanyamakuru babiri tujya i Nyamirambo umuhanzi agiye kuririmba mu kabari kamwe hari abana b'imyaka 20 hari ikintu cyari kirimo zaho ngaho hari ikintu cyari kirimo ntago content ijya uravuga amafaranga uravuga iki nyine biratangaje kuba amakuru bijyana n'amafaranga kandi byangiza kariyeri cyane y'ubikora n'iyo sekiteri kubera ko kuba tutari buvuge ngo umunyamideli runaka yabaye casted na elite management yaba azajya cyangwa fashion week yagiye muri Vogue yakoze ivi yaciye kuri Kavaini bamushyize kuri Vogue ni byinshi ari muri New York fashion kubera ko atakoje amafaranga tuba turimo turangiriza abandi muri kamigeri batoya n'ibigo by'u Rwanda byamaze kuko kano kanya ntabwo twakabaye tukibona amaprodakti ariho abana b'abazungu iriho abakobwa tutazi ibyo bakora nyamara dufite abakobwa bazi kwifotoza bazi kumurika imideri bazi guseka neza bazi guseka neza bakwamamaza ibyo bigo kwambara iyo myenda niba amasomo y'imyaka itanu amafaranga
amafaranga akayabona ya agence yamukoze nawe ikabona amafaranga kuko baba mu agence yego urumva nka kabano yego witwa Tony afite Tony Fashion mucyo Sandrine afite iriya Sandrine Limited ni benshi na majanse bamaze kugira mu rwego rufite ubuzima gatozi bw'umura RGB barubonye 2022 ubuzima gatozi mu rwego rwa 2019 ariko urubona ubuzima gatozi 2022 ni ubwaga rwa muri kamidiri mu Rwanda runyingaganye urumva rurimo amajanse menshi ariko biratangaje kuba twajya mu mujyi wa Kigali tubaze ngo twasanga ama product ari imbere mu gihugu ari amafoto y'abantu tutazi icyo bakora batanafite na influence mu kutuma icyo iyo product igaragara neza turi muri cinema uyu nguyu Tsabi hari ahantu hari wamubona ku cyapa yamamaza let's see canal press ham kabiri ni canal press ari indi zise none se uyu mujyi wa Kigali a sure deal none se uru Rwanda ya ntabe kuyamaza yirimo yirimo nyine se nako yamamaza ndi ndi kuyamaza ndi ndi kuwa yirimo yatanuka cyane none se ndi kuyamaza nyine ukora mu isibora da rugasuka ku mafoto y'isibora da ntago ari ari ya venki ri kuyamaza isibora da ariko ndi cyapa ariho ndavuga cyo kwamaza nk'akazi none se ntibitangaje kuba waze mu kugaje ugasanga ibyapa benga miliyoni hatari ho abantu bazwi kandi dufite societe y'ibyo cyo byapa n'iki byose rero twagiye tujya ikibazo nyine cyacu cyasho bizi y'u Rwanda itagaragaza ibi inenge twajya mu nama ugasanga umuntu arimo arasaba ibintu bidahura akavuga ngo bizabikora cyangwa amarketing z'ibyo bintu n'abakora marketing zabo bafite ikibazo itangazamakuru ni ijisho rya rubanda kandi ni ikiraro gihuza ubutegetsi n'abaturage wari wumva ahantu hari ibyo bigo ntibona ko Tsabi ari kuri wari wumva his excellency abanyamakuru cyangwa umwidagaduro ngo ngo mwadufashije inganda dufite mu Rwanda ko zirenga igihumbi ntizikagira abantu bakoresha kuri product atari abasitari imbere mu gihugu hari wari wabyumva hari wari wabyumva urumva minisitiri babisobahije PSF ni ministry PSF birayireba PSF ntago ufite inshingano zo guteza imbere creative industry inshingano zo kumenya ko ubucuruzi bw'u Rwanda bumeze nzi